Ubwo wambwira ngo niko suri hano aha uje gukora iki? Kandi wa mbwa uri inkunguzi, mbwa uje kubujunjamye hano bagira ngo hari icyo ubaye. Ntuze ko nyibuze igipapuro, mbuze igipapuro cy'ubutaka, ni hehe kirambitse? Nashogonoye hose ndakibuze. Aho usanzwe ukibika se ntabwo wazi? Ngo? Aho usanzwe ukibika. Kandi ntirebeyeho nkakibura. Ubundi si igipapuro ushaka ni iki iki? Nyine wimbaza impamvu nshaka igipapuro cy'iyi nzu. Ariko se wa mugabo, amasambu yose urayarangije none ugeze hari iwanyu ndangije, hari iwanyu nari mbona nkubwiza ibintu by'ukuri, ujya kongera kuncurira. Ejo bundi uba waratashe haciye gake ngo dore ngo gitari ngo cyose wagitsinsuye, ngo none ngo irengero ry'amafaranga riri, irengero ry'amafaranga wari wantumye amafaranga. Mbaze ikintu kimwe. Mbaze iki? Reka nkubaze ikintu kimwe. Kabazwe n'imitsi karindagira. Ndabirambiwe guhera uyu munsi, urumva? Buri munsi ninde washwanye ni wowe, buri munsi ninde wavuze nabi ni wowe. Ndakwiyamye nje, ntukangenzure, ntabwo ndi imfizi ngufi, sibyo? Hari ikintu wazanye muri uru rugo usibye kubirigitana mu ngutiya byose sinjye wabyishakiye. Cyokoze data ni wowe wahomesheje iyi nzu urayisakara usiga amarangi, ariko ntabwo nari nabigutumye. Dore watumye n'abafundi bayubaka bashyiramo fosekeri, kandi iyo nyiyubakira kuzi ninayubakisha iki, iyo nyiyubakira iba yaragororotse. Ndambiwe rero ibi bintu. Mbwira ahantu kiri. Nshaka kwitega muri banki, hari ikintu nshaka gukoresha aya mafaranga. Ngo urashaka kugira gute? Nyine ntose umuntu arengerwaga nake. Ariko reka nkubaze, hari umwana wanjye ukiga aha ngaha? Abana bawe bariga? Bashaka baje muri puberi. Wewe ubwo rero ugiye kunatira ziriya mpigi. Apana we. Nta gitenge mfite cyo kwambara, nta mwenda mfite, ntaki. Mbwira iki gipapuro ndi kukibura rero. Jya kukireba aho usanzwe ubibika. Kandi ndi kukibura. Ariko mbega urugo, mbega urugo. Niko wakintu nakibuze hose, nabusasuye uburiri bwose, cyangwa wakijanye iwanyu urahira. Umva nakwice nakumanyura ni aho wakuye ibindi bipapuro wagurishije. Kandi aho mbikuye mbibuze ntakibuze. Wajya ukareba neza ndabibazi, kandi ubu bagiye kuza gufotora ubu sinabereka iki. Ariko reka nkubwize ukuri. Mbwira iki? Iby'iyi nzu byo noneho ubyibagirwe, wariye ubutaka bwose urabona. Yego yego sha. Ntabwo nzajya kuzerera n'abana banje mu muhanda. Mujye muri gereza. Ye ariko mwene simpunga nahura na kaka ngo iby'inzu ngo ngire nte byibagirwe muje kuba iwanyu. Ariko se amafaranga agurishije ubutaka ubundi wageze kuki? Dore uko uba wambaye, nta n'urukweto wigeze ugura. Nubwo nanjye nambaye ubusa ariko nibe nanjye dore buri wakwereka amabara agaberaga mu bubari, nibwo wamenya imvune duhuraga nayo nk'abagabo. Ageze kuki? Uzi nayo ziri hari ukuntu zishegenyutse, zanitse amenyo ni nk'intozi z'ibishwa mwinyo zikiri marimo. Ubwo abandi bagabo bagura icupa bagahora bansomya, nanjye ntari kuja ndamenamo. Nimba umwe aguze rawundi nanjye nugushiraho indi, ntakwica nanjye nugushiraho indi rawundi tukajanirana. Ako se basi wararozwe nzajye kukuvuza. Gira nyine ganciranye nshaka kugira iyi nzu. Hano ubundi nta nzu yari irimo, ahubwo hari inzu nabonye twaje gukodesha nziza, inzu nziza y'ubukode. Ko wifashe mu mpangasi. Ariko mama umva se mwese ikibi nuko ntabwo mbabwiye ngo ngiye kubabesha hehe ku karubanda. Hari inzu nziza nabonye y'icumba kimwe na salo, ak'umusarani guri nkira hasi mu rutoki. Uriya umaze kubaho nk'abajeyi mukaza murituma mwicaye mugize utako ntabwo ibintu nibishakwa tuzabona ibindi mayihuni. Sibyo se mumebe nshaka igipapuro, nshaka igipapuro cy'inzu yanjye. Aca guhanagwenye. Ndakubwiye ngo wakuye ibi. Ntunkinishe, ntutume mvuga nabi, ni mpamvu Imana nagusabiza. Uretse nkwereke. Akurabizi uhishira umurozi akakumara ku rubyaro. Reka nze nanjye mwereke. Niko wakirimarima ni mpamvu nshaka unyuze he kinyuze hehe kitamva mpaye igipapuro cyanjye ubwo wasanga utarakijanye iwanyu uko mana nimba muzurareba agahinda k'abagabo tugira umunsi umwe ngo igipapuro cyanjye yagituritse ko aricyo nari nsigaranye cy'inzu nshaka igipapuro mukomere mudugudu. Mukomere mukomere. Kirisitu Yezu akuzwe iteka ryose. Tumeze neza. Turaho tumeze neza n'amayihuni ariko reka ngutokore ihoho. Ni karibu. Si sheri iri goti ntuba wantereye ipasi mayihuni. Bije yabijya. Nibyo bimanuye inzanyanga. Ariko si none tugiye kuja muratuziza no kubana neza. Atubanye si nguyu. Ari icyo ngicyo kintu. Uri mwiza. Bije yabijya. Uri gitego. Bije yabijya. Muta ntakwicaho rutwa. Bije yabijya. Ntago naje namanutse ahanganje gukina nawe. Si ikibazo kiri. Nyumva icyamanuye ahangaha ni ibibazo byanyu byamanuye aho. Yewe ni mwicare. Aha, yeme. Mbwira byagenze bite? Bimeze bite iby'urugo rwawe na madamu? Tumeze neza, tubanye neza, turyaga neza, tukaryama neza, mituweli yarishyuye, abana bari kwiga. Ikibazo ni iki? None ibyo bimanuye byo byaje biturutse hehe bivuye he? Nubwo naba ari kuze kugutikurira. Hego mama rero. Bije iyo bija rero. Bije iyo bija. Muyo bumva ikibazo mfite kaka ngiye gusara. Ndumva ahubwo ukuntu ngiye. Uretse umugore wawe abanza mbwire ubundi nawe umbwire nyuma. Umugore se akubwira iki? Nakavuga idahiye. Uretse umugore wawe abanza mbwire nawe umbwire nyuma. Cyo navumvura. Bimeze bite? Marera bw'ubukungu. Uretse gatoya. Urakomeza kunsasa. Huzuye amateke, huzuye imyumbati. Bariho tubikemura. Ibishimbo birahari, ibihaza birahari. Ira hepfo umurima gw'ibijumba gureze. Ndabyumva. Ndabyumva. Ariko ubangamira umugore wawe. Gute se? Ntago mama. Ubangamira umugore wawe. Unarara nguteye umugongo. Kunyeke. Singuhombanaga mpaka rike. Umuhoza ku nkeke kandi ari umugore wishakiye. Koko mudugudu inkeke yi. Ako mudugudu mwana wanjye inama. Nje ndavuze. Shaka. Mbese cyangwa ntacyo. Ariko mba muyobo. Reka umva nkubwire. Reka dukemure iki kibazo mbanga kirangiye kandi nzongera kucyumva. Ariko ikibazo ki? Ko nta kibazo dufite. Ntacyo pe. Ubushize naje mu bibazo byawe ku kabari. Cyari kiragiye gusa. Nyine iranda. Uyu munsi ndi wawe. Nyumva. Barantaba iranda yari nkuye mamenye mwa. Nari mfuye. Rero reka n'icyawe n'umugore wawe nyikemure. Reka n'icyawe n'umugore wawe nyikemure birangire. Ariko rero twe nta kibazo twari dufite. Erega si mudugu. Mwazamfashije. Mukare ukuntu ariko umugongo ugiye kuzanyica. Muyabumva ikibazo mfite njyewe. Ariko mbagiye kubwira umuyobozi niho. Reka manze numva umugore wawe nawe ndakumva. Ariko uramwumva. Reka numva umugore wawe nawe ndakumva. Aha, cetega amatwi. Eme. Uvuga ibintu bizima. Mbwira, uyu mukanga. Urangerekera ndaguhombanya. Mbwira ngo bimeze bite weho n'umugabo wawe. Mbwira uyu mutinya ndi hano. Umva ikibazo mfite. Ariko umva kubundi njyewe bija. Mbese mbese uco nganavuye. Niwe mugabo arananiye. Njyewe umva ukuntu ubundi ntabwo nshaka kukumva. Nakubwira. Komeza umbwire. Sinona urumva ibyo gusa. Waretse kunsaza. Aha, tungamwumva. Bihuze twari dufite isaha. Urongera kuvuga nyumva. Twabanaga. Banza unyumve. Ntabwo nongera rwose muyobozi. Nacecetse. Umuntu w'umusaza wigira gutya abaho. Nacecetse. Ariko nawe avuga ibizima. Ntambeshere. Ceceka mwumve nakubeshera nawe urambwira ibyawe mbyumve. Uretse reka mbwira ibye nawe urambwira ibyawe ndakumva. Icyo naho mvwumva. Mbwira bimeze bite? Muyobozi amakuru yose mu ubundi umva uko intangiro ya byo. Uretse gato. Nta mwana wanjye n'umwe ukiba mwisha. Abana bacu uretse gato n'abuzukuru biwa. Uretse gato. Ibyo bya mitwara. Urabizi ko abana kuba batiga ubwabyo wabifungirwa. Mubaze. Kamara navuga ngo bazagufunga. Ntago ari we bireba kuko ni weho nyirurugo. Nta twavanze ivanga mutungo. Kuba mwaravanze ivanga mutungo no kuba umubangamira udakora inshingano z'umugabo mu rugo. Yego ti. Ntago bikuraho yuko unagira ibyo nkora. Ugomba kubikora. Acha bana we. Nta kintu yazanye mu uru rugo. Sijye kubirigitana mu. Gira uko witwara. Ndi kubyumva. Nta mwana wanjye n'umwe wiga. Ariko uvuga ibintu bizima. Nta mituweli abana banjye bafite. Nta gicuncu kiri munsi y'inzu. Nta mubirizi guhari. Nyumvira nawe muyobozi. Igifuranende. Umuharavu. Jiyobi. Ndongera kuzamura ijwi rimwe. Sinongera rwose muyobozi. Ndongera kuzamura ijwi rimwe. Turajya kubikemurira ku murenge. Ariko nyine navuga ibipfuye ndamugorora. Muyobozi ikibazo mfite rero ni iki? Uyu mugabo arananiye. Ninde waraye iyo niwe? Ninde wageze hano akambuza amahoro? Tuza. Guhaha reka da wagira ngo icyo cyo nicyo yabanje kureka. Mwe nta maboko mufite. Tuza. Natuye. Abana banjye sinyimenya aho umwe araye. Iyo ngize amahirwe mbona baje. Ubu rero ikibazo abana banjye kuba bahunga bakagenda. Muyobozi n'inzara bafite. Uyu mugabo ureba uyu. Twari dufite amasambu. Ndakumva. Twarahingaga pe. Ubu nkubwira. Amasambu yose sinigeze menya irengero ryayo. Ubu rero ikintu gitumye nza kuguhamagara kugushaka. None muyobozi ndaremerewe. Wasandara. Tuza nageze aha ngaha kandi ngomba gusiga mbikemuye. Ikibazo mfite none bukinkomereye umutima. Umugabo wanjye agiye gutanga iyi nzu tubamo bagiye kuyigwatiriza muri banki. Tuza nageze aha ngomba gusiga mbikemuye. Ko none nsonze mfite ibyanje. Icyo gipapuro ntabwo kizasinywa. None ubwo ntabwo icyo gipapuro kizasinywa. Mwese ko hari umuntu nateye inda akaba ari kunsaba indezo. Uri umuntu w'umugabo. Bije. Uri umuntu w'umugabo. Nka mudugudu munshakira indezo mu mudugudu nyitanye. Asa abo bantu byara buri munsi. Ujya gutera inda ninde wakujyanye? N'abandi ntushoboye kubarera. Ni inzoga zakujyanye. Izo nzoga si wari baziguze amafaranga. Ntabwo ari gasigaye bw'umurimo. Ayo mafaranga yatunga abana, yatunga umugore, kandi nawe ukavamo umuntu w'umupapa mwiza. Ingo zose ni uko koko. Ingo zose zubatse nk'uko. Bijobi. Ntabwo bwari ubugabo. Ugomba gukura ukava mu bwana. Dore urashaje. Eko byumva. Arakubeje ntabwo abyumva. Raja muyobo. Njereka sibwo bwa mbere ugeza. Ni mama Mungu pe nyine nanjye nsiga nica nabikurura nkabona rubuka. Fashe umwanzuro. Kugiye kubihindura. Nta nzongera. Sinzongere. Ninjye ndakenera icupa. Uzagenda urinzanire kwibaraba. Ndinywera. Ntazasubira mu kabari. Kandi ntazongera kukubabaza. Ibyo ntago azongera. Ntanzongera pe. Mubwire rero amenye inshingano zo mu rugo aha ngaha, amenye ko agomba kwishyura abana banjye mituweli, asubize n'abana banjye ku ishuri. Bitari ibyo byo n'ubundi biraba ari bya bintu. Ibyo ngibyo ni umuntu w'umugabo yabyumvishije inshingano agomba asabwa ari gukora, yazumvishije. Kandi birakureba. Mu minsi iri imbere azaguha amakuru meza. Guhera ejo nizere ko mwiyunze. Kandi nshaka ko gusiga ubinyeretse. Kandi ikibazo hano kiri nibyo biraya ntikuraga nta nubwo birusha umugore wanjye ubwiza. Wakabimenye se, wakabimenye. Mayi inkuni ntanzongera. Nshaka gusiga mwiyunze. Babarira ngo sinzongere kumva ikibazo cyawe hano. Singo shushu pe. Ni nabyo ngo ndagagurisha ku kabari. Reba. Gashyire mu rugo. Gashyire mu rugo ujye ujya kugurisha. None reba ibiryo byose abaye bishyize mu mufuka. Umenye ibyo mu rugo. Sibyo? Nizere yuko ibintu byose bigiye mu buryo. Ntazongera kugaruka aha ngaha muzehe. Nyereka ko mwiyunze. Nyereka ko mwiyunze ku buryo ntazagaruka aha ngaha. Ego, tugende mu buryo. Reka ubu urabyumva oya ntawaza mu cyumba. Oya nizere yuko ubwo ngo byarangiye. Urumva ko yavenutse gumaho. Sawa.